Margarita. Ababyeyi babiri inshuti yabo yari yibarutse umwana. Fetasiyo n'uwo mudamu wari wabyaye bari barize, ariko Margarita batarize. Felicite na Margarita rero bajya gusura inshuti yabo kwa muganga. Bakigerayo rero, Feta ahobera umubyeyi nuko aramubwira ati felicitasiyo. Margarita abyumvishe ati buretse nanjye turi yangira ibuze kugera. Ntibyatindira nuko Felicite babamuhereje umwana. Margarita ahobera umurwayi maze n'ibyishimo byinshi cyane amubwira ati Margaritasiyo.